Tariki ya 15 Kanama abakristo b'Itorero Gatolika bemera kandi bizera ko ari umunsi Mariya nyina wa Yezu yajyanwe mu ijuru muri paruwasi ya Mwange wanahuriranye no kwizihiza isabukuru y'iyi paruwasi imaze ishinzwe ndetse no gutaha inyubako nshya y'iyi paruwasi. Ubundi akaba ari nawo munsi wa mbere nyiricyubahiro Musenyeri Harorimana Vincent umushumba mushya wa Diocese ya Ruhengeri yarakandagiye kuri iyi paruwasi. Ibi abakristo bakaba babyishimiye cyane. Kugaragaza ibyishimo byabo abakristo b'iyi paruwasi ya Mwange bageneye umushumba wabo nyiricyubahiro Musenyeri Vincent Harorimana inka. Ijambo rye akaba yashimiye cyane aba bakristo bwitange bageze mu iyubakwa ry'ikiliziya. Aha akaba abizeza ubufatanye muri byose. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'Intara y'Amajyaruguru Kabagamba Deo waruhagarariye ubuyobozi bw'intara muri ibi birori nawe yashimiye cyane abakristo Gatolika igikorwa bakoze maze aboneraho umwanya wo kubasaba gukomeza kwiyubakira n'ibindi bikorwa by'iterambere kuko ngo akimuhana kaza imvura ihise. Akimuhana kaza imvura ihise. Tugomba mu by'ukuri gukomeza gutekereza yuko tugomba kwishakamo ibisubizo. Paruwasi ya Mwange ni imwe mu maparuwasi 12 agize Diocese ya Ruhengeri. Ikaba yarashinzwe ku itariki ya 28 Kamena 1986 na nyiricyubahiro Musenyeri Focus Nikwigize wari umushumba wa Diocese Ruhengeri ari nawe wayiragije Bikira Mariya umwamikazi w'amahoro. Inyubako y'iyi paruwasi ikaba yuzuye itwaye akayabo ka miliyoni 171 n'ibihumbi 689 n'amafaranga 618 y'u Rwanda. Rafiki Felicien Remfort Burera.